Yesu ashimwe, Yesu ashimwe mwene data, ndagusubije mu izina ry'umwami wacu Yesu kandi nkwifurije umugisha w'Imana. Nitwa Reverend Kanoni Nkurikimukiza Alphonse. Ndifuza ko dusangira ijambo ry'Imana, niryo jambo twaganiriye ejo mu masengesho y'iminsi 40. Hanyuma twifuza ko iri jambo turiganiraho iki cyumweru cyose kuva ejo kuwa mbere kugera kuwa gatandatu, twumva icyo Imana itubwira, twumva icyo Imana idusaba, twumva icyo Imana idutegeka. Muri Matayo igice cya 18 umurongo wa 21 kugera kuri 22. Matayo 18:21 kugera 22. Nuko Petero aramwegera aramaze ati, databuja, mwene data nangirira nabi, nzamubarire kangahe ngeze 7? Yesu aramusubiza ati, sinkubwiye yuko ugeza 7, ahubwo yuko ugeza 77. Turi ku nsanganyamatsiko ivuga ngo umugisha ubonerwa cyangwa uva cyangwa uturuka mu kubabarira, mu gutanga imbabazi ku bantu cyangwa umuntu wakugiriye nabi. Petero abaza Yesu iki kibazo, kuri we yumvaga kubabarira umuntu inshuro 7 ari nyinshi cyane, ariko Yesu we aramwatoya, Petero wigeza 7, ahubwo ugeze umubabarire 77. Ufashe 70 kwa 7 n'inshuro 490. Bavandimwe, mu buryo umuntu azi ashobora kukugirira nabi, mu buryo umuntu ashaka ashobora kukugirira nabi, cyangwa abantu benshi barenze umwe bakamenya ko bakugiriye nabi cyangwa batakugiriye nabi. Hanyuma ikiba ku muntu wagiriwe nabi, kiba ku muntu wahemukiwe, ashobora kugira ingaruka ku mubiri. Ibyo ubuhemu bamugiriye bishobora kugiraho ingaruka ku mubiri, ku mitekerereze, amarangamutima, ubugingo, umutungo, imibanire n'abandi, bikamusigira ububabare ndetse n'ingaruka. Ariko hanyuma umuntu yamara kuguhemukira cyangwa abantu, ugahitamo kubika inzika, ugahitamo kubibika mu mutima, hanyuma ugafunga umutima wawe wumva ko utazamubabarira, yaba yagusabye imbabazi cyangwa atagusabye imbabazi. Ariko bene data, hano dusanze ko kubabarira ari itegeko. Kubabarira umuntu wakugiriye nabi, kubabarira abantu bakugiriye nabi, udategereje ngo baraza kugusaba imbabazi. Bene data, iyo umuntu akubabaje, iyo umuntu akugiriye nabi cyangwa abantu, baba bakwikoreje umutwaro. Ni umutwaro uba wikoreye. Hari igihe uwo mutwaro wakwikoreza ubugira nabi bakugiriye, bo uwo mutwaro batawikoreye, ugasigara ari wowe wikorera umutwaro, ugasigara ari wowe ufite umubabaro, ufite agahinda, ufite n'ingaruka z'ubuhemu bakugiriye. Iyo abaye umwe, iyo babaye 2, iyo babaye benshi, mu buzima bwawe ugahora wikorera iyo mitwaro, ugendana iyo mitwaro, usengana iyo mitwaro, ugahora buri munsi ucunda imibabaro mu mutima wawe y'abakugiriye nabi, ugahora buri munsi ucunda amaganya n'agahinda k'abakugiriye nabi. Rimwe na rimwe bikakuviramo n'indwara, rimwe na rimwe bikakuviramo kwigunga, rimwe na rimwe bikakuviramo kwiheba, rimwe na rimwe bikakuviramo kwiyanga no kwanga abantu, kuko umuntu cyangwa abantu bakugiriye nabi. Bavandimwe rero, kandi mwene data unyumva, kubabarira bifite inyungu 2. Inyungu ya mbere ni uko kubabarira biruhura umutima w'utanze imbabazi. Byaba byiza kurushaho bikaruhura n'umutima uwahawe imbabazi mu gihe habaye ibiganiro,
habaye gusabana imbabazi no gutanga imbabazi. Ariko mu gihe ubabariye umuntu atagusabye n'imbabazi, wowe ubwawe ni wowe uba wiruhuye. Mu yandi magambo, kubabarira bifitiye inyungu, kubabarira bifitiye inyungu ubabariye, kuko bibanza mbere ya byose kuruhura umutima wawe, bibanza mbere yose ya byose komora ibikomere wagire biri mu mutima wawe. Icya kabiri, imbabazi zimara ku muntu uzitanze, muri Matayo n'ubundi igice cya gatandatu, Matayo igice cya gatandatu umurongo wa 14 n'uwa 15, Bibiliya ivuga ngo kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo, na so wo mu ijuru azababarira namwe, ariko nimutababarira abantu, na so wo mu ijuru ntazababarira ibyaha byanyu. Inyungu ya kabiri iri mu kubabarira ni uko iyo ufunguye umutima ukababarira umuntu, uba uhaye Imana umuryango winjiriramo nawe ikubabarira. Mu yandi magambo, iyo ubabariye ibyaha abantu bakugiriye nabi ukababarira ibyaha, Imana nayo ihita ikubabarira ibyawe, kuko Bibiliya yaravuze ngo nitutababarira abantu ibyaha byabo batugiriye, nutababarira abantu ibyaha, nintababarira abantu ibyaha, nanjye Data wo mu ijuru ntazambabarira cyangwa nawe ntazakubabarira. Bivuze iki? Bivuze ko Imana ibabarira umuntu, nawe ujye ubabarira abandi. Mu isengesho ry'umwami wacu, cyangwa twita rya Data wa twese uri mu ijuru, cyangwa Dawe uri mu ijuru, harimo aho tuvuga ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugiriye. Ese mu by'ukuri ririya sengesho tujye turisenga twabanje gutekereza ko hari abo twababariye kugira ngo Imana yitubabarire, cyangwa dupfa kurisenga gusa twarafunze imitima hari abo twanze kubabarira dutegereza ko n'Imana yatubabarira? Ariko si byo. Muri gitondo rero ndakumenyesha ko gutanga imbabazi bigufitiye umumaro, ariko bikagirira umumaro n'ubabariye. Yesu yababariye abishibe muri Luka igice cya 23:34, aho yavuze ngo Data ubabarire kuko batazi icyo bakora. Hanyuma mu Byakozwe igice cya 7:60, Stefano bamutera amabuye, Bibiliya ivuga ngo yubuye amaso areba mu ijuru, bari kumutera amabuye ari kuvirirana, aravuga ngo Data ntubabarire iki cyaha. Muribuka uburyo Yosefu yababariye bene se bamugiriye nabi bakamugurisha bakica ubuzima bwe? Mu Itangiriro cya 50 umurongo wa 20 urareba uburyo Yosefu yababariye bene se ntiyabagirira nabi. Bavandimwe bene Data rero, mwumva ijambo ry'Imana, sindi butinde, ndifuza kwinginga kugira ngo urebe liste wakoze, abantu bakugiriye nabi bose, ujye imbere y'Imana. Gutanga imbabazi, niba hari ikintu gikomera no gutanga imbabazi, birakomera pe. Nanjye ubivuga nzi uburemere bwabyo, nzi igihe byamfashe, nzi imbaraga byamfashe, nzi kwitanga nitanze nsaba Imana imbabazi kugira ngo babarire abantu bangiriye nabi, kuko barahari. Nzi ikiguzi cyabyo, ariko kamere yawe cyangwa yanjye ntabwo byashoboka ko havamo imbabazi. Ariko iyo ugiye imbere y'Imana ugapfukama ukabwira Imana ngo Mana, uyu muntu yangiriye ibi, kumubabarira sinabishobora, imbaraga zo kumubabarira. Uyu yangiriye ibi, uyu yangiriye ibi, wenda n'uwo mwashakanye, wenda n'uwakubyaye, wenda n'umukoresha, wenda n'umuvandimwe, wenda n'umuturanyi, wenda n'umwana wawe, uwo ari we, wenda n'umuyobozi wawe, uwo ari we wese, jya imbere y'Imana upfukame ubwira Imana ngo Mana, ibi bintu sinabishobora, aba ari wowe ushoboza. Ndabizi neza ko Imana iri bugushoboze, ko nanjye yaranshoboje, yashoboje n'abandi, nawe Imana iragushoboza kugira ngo ubuhoke umutima. Ntabwo uzikorera ibibazo byawe ngo wikorere n'ibyo bakugiriye nabi, ntabwo wazabivamo.
saba Imana rero iguha imbaraga zo kubabarira, iguha imbaraga zo kubohora